ikipe ya Tottenham Hotspur imaze igihe kinini cyane isobanura ko yagize ibibazo by'imvune by'abakinnyi bakomeye cyane cyane mu bwugarizi ndetse no mu izamu bigatuma itabasha gutsinda imikino. Ntabwo yoza Tottenham n'ubu ngira ngo urabizi ko match yabo ya kandi bari mu rugo. Ikipe rero yamaze kubona umuzamu, yaguze umuzamu. Uyu muzamu w'ikipe ya Tottenham Hotspur avuye muri Dinamo Zagreb n'abanyamuzamu ukiri muto bakaba ari umuzamu uje kubafasha. Impapuro ze zirimo ziratunganywa zose ngo zijye ku murongo ubundi abashe kuba yafatira ikipe ya Tottenham Hotspur. Bari bakeneye umuzamu, urumva umuzamu wabo wa mbere Guglielmo Vicario w'umutaliyani yagize ikibazo cy'imvune igihe kirekire, amaze igihe akina witwa Fraser Foster, n'umuzamu udakomeye utari umuhanga cyane. Uyu mwana rero bazanye witwa Antonin Kinsky, no musore mu by'ukuri ugiye gusinya kugeza 2025 akinira ekipe ya Tottenham. Yavutse muri 2003, bisobanuye ko afite imyaka 22 ubu yari kuzuza. Avuye muri Slavia Prague, nemze Dinamo Zagreb, no Slavia Prague ndumva ariyo muri Czech Republic. Aguzwe miliyoni 10 yamaze gusinya rero byarangiye. mu ikipe ya Tottenham yaraza kuba afatanya na Fraser Foster kugeza igihe Vicario azagaruka. Vicario nagaruka yashobora kuza umuzamu wa kabiri cyangwa se umuzamu wa gatatu. Kumva ko aracyari umukinnyi muto cyane mu myaka, ntabwo ari umukinnyi mukuru. Ubwo rero murumva ko Tottenham yatangiye kwinjira mu ngamba mbere y'andi makipe yose. Urabyumva cyane. So hanyuma hari andi makuru menshi ajyanye na transfer wamenya kano kanya. Man City iracyakomeye cyane kuri ya dosiye ya mwana w'imyaka 20 bita Abdul Qadir Kusanov, ndumva komoka muri Uzbekistan, n'umudefenseur w'umuhanga ukiri muto ukinira ekipe ya Racing Club de Lens. N'umudefenseur mu by'ukuri nabo barebaho cyane, ushobora kuza rya muri navuga muri formation y'abakiri bato ubundi agashakisha umwanya muri ekipe ya mbere. Imyaka 20 ndumva ari uguchallenging ariko utatekereza ko ahita ahari aza muri ekipe ya mbere abona umwanya ubanza mu kibuga. Ekipe ya Crystal Palace nayo irimo iraganira na Andy Diouf, uyu nawe akaba umukinnyi w'ikipe ya Racing Club de Lens, urumva. Hanyuma nabonye witwa James Rodriguez nawe kontra ye mu ikipe ya Rayo Vallecano, kontra ye yarangiye, agiye kuba free agent. Birimo birarangira rwose ko atazongererwa amasezerano. Ubwo James Rodriguez agomba gushaka handi hantu yerekeza. Indi transfer ni ya Luis Felipe wa mu defenseur w'umutaliyani, yego yakinaga muri Etihad muri Saudi Arabia, akaba yaramaze kuba free agent yerekeje mu ikipe ya Olympique de Marseille. OM kabisa. Pablo Longoria ndetse na Deserbe baramutegereje cyane. Luis Felipe araza kugera i Marseille uyu munsi ku wa mbere. Ibyiza cyane. Ni Marseille nayo ikomeye cyane muri weekend yarakubitaga ibitego bitanu na Medi Benas. Marseille imeze neza cyane no kongeramo abakinnyi bake. Ni nayo ikipe yo mu France ikundwa n'abantu benshi urebye hano muri Afrika no mu Rwanda, kubera n'ekipe izwiho gukinisha abakinnyi b'abanyafrika benshi mu mateka yayo. Urebye abanyasenegal barayinyuzemo, abarabu barayinyuzemo, ni ikipe donc iryohera cyane cyane abanyafrika. So ekipe ya Tottenham nayo nanone irimo irashaka uburyo yasinyisha witwa Johnny Cardoso muri ku kwezi kwa mbere. N'umukinnyi w'ikipe ya Real Betis, urumva. N'umumediatero hagati mu kibuga, barimo baraganira ibiganiro bigeze kuri inkuru nyesha. Rudi Galetti ni umunyamakuru ukomeye cyane ku matransfer y'umutaliyani, kora muri Sky Italia. Ubwo rero ndumva wenda bikomeye cyane ari ibyo. Hanyuma muri weekend twanamenye ibijyanye cyane na Dani Olmo na Barcelona. Kugeza ubu ngubu mwabonye ko icyemezo cya La Liga gihuriweho na La Liga na Federation y'umupira w'amaguru mu gihugu cya Espagne RFEF bamaze kwemeza ko Barca nta buryo bushoboka yakwandikishamo abakinnyi bayo, yaba uyu Dani Olmo na mwana muto hari yitwa Pau Victor. Barca yahise iyoboka ibijyanye no kurega ku challenging La Liga muri mu nkiko, ariko ubwo bagiye gusiganwa n'igihe kugeza iyi transfer window ifunze
bakiri muri icyo kintu cyo kurega kuko bafite igihe kuko nk'uyu Dani Olmo wavuga ko gahunda yari gukinira ekipe ya Barca urumva ko bafite igihe gihagije cyo kubijyamo kugeza niburi transfer window irangiye gusa hari amakipe kugeza ubu ngubu sirito nka muri Saudi Arabia arimo arashaka uburyo yashukisha Barca amafaranga menshi kuko ifite ikibazo cy'amafaranga by'amafaranga kugira ngo wene inabashe kwandikisha nka Pau Victor inagure n'abandi bakinnyi barashaka uburyo bayishukisha amafaranga abagore uyu mukinnyi hari nk'ikipe ya Nassr muri window iheruka ya sama y'impeshyi bagereje gusinyisha Dani Olmo so baratekereza ko rero kuri bibazo Barca irimo by'ubukungu abashobora noneho kwiha amafaranga menshi sirito nkaho yaguze uyu mukinnyi bakarenzaho miliyoni 60 bamuguze muri Leipzig bakaba barenzaho bakaba nka miliyoni 70-80 Barca ubundi ikamubaha who knows Barca azamara kuva bibazo by'ubukungu ishobora kuzongera kumugura bira bikipe agasinya nk'imyaka 2 gusa muri Saudi Arabia muri Nassr ibi bikipe bikomeye cyane ku mugabane w'Uburayi hari ukuntu abakozi bayo makipe ndetse n'amakipe y'ubwayo aba yizeye ko ibintu biri mu basha bwayo ikipe ya Barcelona yayobotse iby'inkiko ndetse umutoza Hans Flick ejo mundi murabizi ko batsindaga ikipe ya Bastro muri Copa del Rey nyuma yo gutsinda ibitego 4-0 yagiye mu itangazamakuru arababwira ngo ngiye mfite icyizere ubuyobozi bwa Barcelona mfite icyizere ikipe nkorera ko uru rubanza tuzarutsinda Dani Olmo akongera amasezerano ati umukinnyi turavugana umunsi kundi nawe imbaraga n'ibitekerezo byose yabishyize muri Barcelona nabonye umutoza Hans Flick nta confidence yarafite yaravuga ati ubuyobozi bubirimo ati twe turakomeza tube professional ati ndi optimistic ari icyizere donc neka twizere ibyiza ko ari bizaba ariko turi professional akantu ka professional nuko ngo twubahiriza n'amategeko ariko nanone ni umukinnyi nyine adafite amasezerano bana kwakira ofre niko kuba professional barasubmitting ikirego cyabo kwa kabiri bategereza ikinkiko zizanzura kuko bafite uruhande rwabo bavuga ko bo ibijyanye n'amikoro cyangwa ubukungu bwabo buhagaze neza hanyuma lague ikavuga yuko badafite amikoro ahagaze neza ubwo rero ninde ugomba kubisuzuma n'urukiko rukareba kuvuga ati Barca ingingo zanyu ni zihe lague niki gituma banga kuregisteringa umukinnyi lague nayo ikagaragaza ati wenda dukurikije amategeko ngingo izi n'izi ikipe itinjiza ibi n'ibi ni nako wenda kesi ya Barca twasanze imeze ntago tubemerera so ibyo rero bizarangira bagiye kuyiburana gusa Barca yarabonye miliyoni zijya kuri 28 mu myanya bari bacuruje muri stade ya Camp Nou za VIP so ayo mafaranga rero azamo bumvaga yuko agiye kubafasha so ntago lague yigeze bikonsidera bifasha nk'ibintu n'ubundi bidafite ikintu kinini biza gufasha icyo rero biza kuza gutuma kiba ntago ivuga ko umukinnyi biramutse byanze ko aba registered n'ubundi atabaru wa Barca ntabwo yakina muri lague ariko Barca yamugurisha ahubwo kuko afite amasezerano ya ni nayo nama bayigira batahubwo ni mumukoreshe nk'umukinnyi wo kubafasha ahubwo kubona amafaranga yo gukemura n'ibibazo byazaza imbere so abandi bakavuga bati oya turamukeneye ni mukinnyi wacu twaguze dushaka twe twakwizirika umukanda kandi amafaranga bitwemerera kucyahubwo mutamwandika twabananiwe kumuhemba se twananiwe kumuhembana n'abandi so biragaragara ko wenda ikintu lague irwana nacyo cyane Barca nayo irabizi ko iri kuri limite isa wenda nikumira ko byazagera igihe yabura imishahara cyangwa se ikaba yagera kuri excess cyane izindi projet za equipe zigagara ibyo nibyo banga rero riga abamaze kwa professional ndumva nge uko wenda mbona nk'iki kibazo nko mu munota wenda umwe Barca option yaborohera niyo kugurisha Dani Olmo kubera iki abagura Dani Olmo urabyuka ko Pedri yaravunitse Dani Olmo ni numero 10 ushobora no gukina ku ruhande burya na ba Pedri nuko Barca imugura Gavi yari yaravunitse no mediateur sibyo Barca imugura Rafinha burya yarakiri mu bihe bibi yari yakabaye inyenyeri nk'uyu munsi so niba Barca ifite Lamine Yamal ku ruhande rw'iburyo bimeze neza ushobora gusimburwa na Ferran Torres Barca ifite Rafinha ushobora gukina ku ruhande rw'ibumoso neza abita Frankie de Jong nawe yari yaravunitse kiragiye nawe yari yaravunitse Barca ifite abakinnyi benshi hagati mu kibuga ubwo harimo ba Frankie de Jong ba Gavi ba Pedri ba Casado ba Fermin Lopez Barca ahubwo ntekereza ko
wenda yanga karengane kubarenganwa na La Liga nk'ikipe nini nk'ikipe nini igira ijambo ihangane ariko Barca iramutse ibonye amahirwe yo kugurisha Dani Olmo ku mafaranga arutayo bamuguze bishobora no gutuma babona n'amahirwe yo kugura umukinnyi petetere ku mwanya bakeneye umukinnyi kurushaho kuko buriya Barca rutayizamu ifite nere wa Noisky gusa Ferran Torres nta kintu kirimo bashobora kugura undi rutayizamu ariko ikibazo bo bafite bashobora kugura myugariro ikibazo gihari mari kajya mu mari basanzwe ikibazo gihari kuri Barca izo mvune wagiye uvugerega n'ubundi zazagaruka nzagushobora kugaruka bagomba kugira effective urumva ni ikintu nyine utekereza iyo ntago reba ngo abakinnyi ndabafite ariko mu kwezi se kumwe bamenya haba iki mu byumweru bibiri batekereza kugurisha Frenkie de Jong mu gihe kugira ngo bazamure nabwo kandi aribo banamwimanye rega Frenkie nabwo yuko Ten Hag akiri muri Man U n'izindi kipe zigeze kumushaka ariko iyo tuvuga ngo bafite abana bazamuye ubizi neza ko uzakina match nyinshi Champions League ubu nibwo bagiye kugera muri phase ya knockout mu gihe kiri imbere La Liga phase retour nibwo igiye kuza iyo Copa del Rey bagiye kuva mu makipe mato hari kugenda hasigayemo ibibuga abonye ko za Sociedad zakomeje za Bilbao zakomeje za Real zakomeje za Atletico zarakomeje ubu hagiye gusigaramo ibigugu ugiye kugera mu match akomeye amakipe yose nujya kureba neza ubundi sezo y'Iburayi itangira gufata irangi neza mu kwezi kwa kabiri nurana za Premier League nureba hose Champions League bageze muri knockout stage iyo utaravamo ubu ufite match ebyiri buri cyumweru kandi zikomeye Champions League championa igikombe championa wenda igikombe tuvuga iki nka Copa del Rey ugenda ubihinduranya aho rero hazamo ibintu byinshi hazamo imvune hazamo fatigue hazamo remplacement umukinnyi arasimbura match kugora completely kakwangira ugasanga ukeneyemo abakinnyi batatu bo kuzana bagahindura match ibyo rero umutoza wese ababiteganya ababizi ko Firmino Lopez atabimuha wenyine muri match zisigaye update kamwe dugomba gusorezaho ni Leo Messi wahawe the Presidential Medal of Freedom muri Leta Zunze za Amerika ni umudari bahaba civile bitwaye neza no umudari ukomeye kuruta iyindi yose ni recognition ikomeye kuruta iyindi yose mu gihugu nka Leta Zunze za Amerika so wenyine urebye amaprofile yawuhawe harimo abantu bakora ibikorwa bihambaye cyane twabonyemo nka Denzel Washington Perezida Joe Biden yashimiye umusanzu we mu bijyanye no kugaragaza isura y'umunyamerika wanyawe mu bijyanye no guharanira uburenganzira bwa muntu uburenganzira bw'abirabura ndetse n'icyo bita equality ko abantu bareshya kuko uburyo bwose yagiye akinamo mu vize yagiye agaragaza nyine figure y'umugabo nyamugabo Denzel Washington rebye niheruka ngira ngo iheruka mu viheruka ni gusohoka ni Gladiator kabiri no bantu barayibonye akina mu baromani Roman Empire Messi rero abera gatangaza ariko recognition n'igitangaza nk'iyi Messi yanze kujyayo awigeze ajya bamuhaye adahari imbere mu rugo yanditse ibaruwa ifunguye avuga ati genza agarukira muri Leta Zunze za Amerika ati niteguye kuzawakira isaha yari yose ni kimwe no mu bikorwa Joe Biden byanyuma yarimo arakora kubera ko Donald Trump ejo bundi tariki 20 arabarahiriye kwinjira muri White House abantu batagira ngo bayimuhereze la Ballon d'Or cyangwa umupira oya Messi afite organization yitwa Messi Foundation ifasha abana bakiri bato less privileged kubishyura amashuri n'ibindi byinshi buryo umuntu ukomeye kuriya nta muntu ukomeye ubaho adafite organization anyuzamwe imari isubira mu bantu badafite ubushobozi n'imibereho burya ntabwo ukomeye fasha abantu rugaje amafaranga afite mu mubarira net worth nayo yinjiza afite uburyo nawe ubundi buryo yanyuzamo ayasubiza muri community abandi bantu gufasha niyo mpamvu ari umuntu munini Himona asabana yishyura minerval Himona asabana afasha umunsi ku wundi umuntu umaze kugira amafaranga agaragazwa nuko nyine yose abatakiraye haraye afata agasubiza inyuma so ntabwo ari Ballon d'Or bamuhereye kira gihembo ni uriya mudari ni ibindi bikorwa akora